Ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro. Aba barahiye ni Masozera André Pierre na Mico Myiza Gilbert ku mwanya w'abajyanama b'umujyi wa Kigali. Vincent Munyeshyaka, umunyamabanga uhoraho muri Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu, MINALOC, yahereye aha asaba aba barahiye kurusha abandi gushyira imbere inyungu z'abaturage mu byo bakora byose. Ngubu icyo dusaba inzego z'ibanze ndetse n'abajyanama bagafasha ni ugukora ku buryo ubu ngubu icyihutirwa ni serivisi inoze, yihuse, itangiwe igihe, igomba guhabwa abaturage, ku buryo dushyira imbere inyungu z'umuturage aho gushyira imbere ibindi bindi. Umujyanama uwo ari we wese mu nzego nk'izi aba ari umukorerabushake. Ibi bikunze kugarukwaho rimwe na rimwe na bamwe bakunze kuvuga ko kuba aka kazi kadahemberwa bishobora kugira ingaruka kuri serivisi abagakora batanga. Masozera André Pierre na Mico Myiza Gilbert barahiriye uyu mwanya kuri iki cyumweru bavuga ko iyi itakabaye impamvu yo gukora nabi akazi. Iyo uvuze uti "Ntabwo njyamo kubera ko ndahembwa", uba ureba inyungu zawe. Ariko rero hari inyungu rusange, inyungu rusange z'abaturage, z'Abanyarwanda. Mu gihe rero wumva ushobora kugira icyo wakongera ku nzego z'ubuyobozi uri nk'umujyanama, biranashimisha cyane kuko uba hari Abenshi bakurikira amafaranga, ariko mu by'ukuri mu bukorerabushake niho hava kwigaragaza, noneho nyuma yaho hakagaragara no icyo ukorera igihugu. Rero ntiwakorera igihugu mu by'ukuri uvuga ngo utegereje amafaranga, ahubwo ahanini cyane na patriotisme izamo. No muri ya patriotisme akaba ariho ahanini cyane uvuga ati "Ni iki nakora? Ni iki nakorera urubyiruko? Ni iki nakorera communauté ndimo?" Ubwo rero ahangaha Aba barahiye, uwitwa Masozera yasimbuye Munyentwari Alfred witabye Imana mu kwezi kwa gatanu muri uyu mwaka, naho Mico Myiza asimbura Nkungu Mediateur wari uhagarariye urubyiruko, nyuma akaza kwegura. Aba bakaba bafite manda y'imyaka 5 muri iyi myanya barahiriye. Fiston Felix Habineza, Royal TV, i Kigali.